so rero match ya Mukura na Rayon Sport yateguwe mu buryo bwubahirije amategeko kandi yumvikana na buri wese. Ku munsi w'ejo Mukura Victory Sport yakomeje kubwira Ferwafa ati niki kirimo kiratuma mutubuza gukina kugeza ejo dusohoka mu rubuga rw'imikino hano saa 5 twabuze version imwe ya Ferwafa, ariko andi maradiyo harimo Radio Fine FM babashe kuvugana na Kamarade saa 5:30 Kamarade yahamagaye Musoni MD w'ikipe ya Mukura Victory Sport ejo arambwira ati ariko ko numva aferi yanyu mwanze ko tuyiganira aramiable ikaba yabaye ihitangaza makuru, ikibazo mufite niki? Atasundi ubu ntimwareka tukareba uburyo izi match zo zibizaba ku munsi umwe ariko tukadiringa ku masaha. MD Musoni Prote wavuga gutyo y'amasaha yindi ni Kamarade abibwira MD arambwira ati it's okay twabikora, aravuga ati reka nze mu nama ariko tuganire uburyo mwebwe mwakina nka saa 12 noneho Super Coupe igakinwa saa 9. Amaze kuyimubwira MD Musoni aravuga ati Kamarade atamubwira ati utwandikira ibaruwa yemera ko mwakina saa 12 noneho twebwe turaza kugusubiza tubemerere ko match yanyu ikinwa ku gatandatu igakinwa saa 12 Super Coupe ikaba saa 9 saa 12 Mukura igakina. Ati sinumvise stade yanyu ifite amatara tirayafite, ati mwumva nta kibazo cyaba gihari. Iyo ni ikiganiro hagati y'abagabo babiri kirarangiye. Fine FM saa 6:30 zishyira saa 7 ihamagara Kamarade yemera kwitaba kuri Fine FM. Aravuga ati Super Coupe turateganya kuyigira igikombe gikomeye ubu ntabwo kiraba igikombe gikomeye. Urabona byombi ati nicyo yavugaga cyatumaga twifuza ko ikipe ya Mukura itakina ku munsi Super Coupe yabereyeho. Ati ntabwo kiraba igikombe gikomeye. Barejise bakamubaza ati byaba bihangamye iki? Ati ko mu Bwongereza bazakina na Community Shield yabaye. Kamarade atariko no mu Faransa naho ntabwo bakina habaye Super Coupe. Ati byaterwa na shwa z'igihugu. Atariko Mukura nta kibazo ishobora gukina ku yindi saha ariko ntiduhagarika igikorwa cyabo. Aravuga ati reka tubere muri positivity. Ndimo ndakotinga Kamarade kuri Fine FM. Ati reka tube positive twere ko turabizwa amakipe agomba gushaka ubushobozi. Ikintu rero cy'ikibazo gikomeye muri ibi bintu ningo twagakwiriye kurengera umuntu ari ushaka kumurenganya. Kamarade yemeje ejo mwitangazamakuru ko Mukura bagomba kwireka igakina saa 12. Mukura ise ishimura ibaruwa Ruvuyanga nyuma ariko hari inama yabaye ejo uretse gato ibyo by'inama uretse gato ubu turimo turagendana ariko nawe ujye uvuga byabaye ejo saa 5:30 z'amanywa saa 6:30 z'amanywa Kamarade ajya kuri radio ya Fine FM yemeza ko ari byo mumvikanye na Musoni. Yari yabanje no kuyoberwa n'izina rye. Ngira ngo icyo kigana cyaratambutse mugaragwa amajwi abantu barayafite. Yego ni ibintu biroroshye no kuri YouTube wajyaye sibyo? Babwira Mukura ngo yandike ibaruwa. Mukura yanditse ibaruwa ejo. Urayifite? Ndayifite idusomere. Ni Mukura Victory Sport tariki 7 to General Secretary Ferwafa CC the Chairman Rwanda Premier League President Rayon Sports subject request for authorization to host Mukura Victory Sports season launch event on 10th August 2024 at 6 p.m. Dear General Secretary, I'm writing on behalf of Mukura Victory Sport to follow up on our previous correspondence regarding the authorization to host our season launch event, including a friendly match against Rayon Sports. Following the letter sent on August 5th, 2004, we understand that our initial proposed date and time coincided with the Ferwafa Super Cup. We appreciate the collaboration and negotiations with Ferwafa and our guest team, Rayon Sports, to reach a mutually agreeable solution. Nabyumvise iyo ngingo urayumva neza uragenda usobanurira abanyarwanda. We have collectively agreed to reschedule the Mukura Victory Sports
2024-2025 season launch event to August 10th 2024 at 6 p.m. To be held at Huye Stadium. We kindly request your formal authorization. Kubera ko mukuru yavuga ko Ferwafa bemera ibintu mu magambo itabaye inyandiko ikabihindura. Baravuga ngo we kindly request your formal authorization to proceed with this new schedule. We are excited to host this event as it marks the beginning of a promising season, and we anticipate a significant turnout from our supporters. Your support in approving this new schedule will greatly contribute to the success of our event. Thank you for your understanding and cooperation. Warm regards, Musoni Prote, Managing Director, Mukura Victory Sport Rwasi. Muri make Mukura ibyo yanditse yabyanditse mu nyandiko ariko yarabivuze mu magambo. Ni bindi nakubwira ngo kubisobanura neza. Turabashimira ibiganiro twagiranye na correspondence, turabashimira uburyo twaganire tukagira ku mwanzuro. We mutually agreed solution. Ntabwo byumva muri ibaro nkuko twabyemeranyijwe. Umusoni yabyemeranyijwe na SG Kamara. Ugumva hari habamo ibiganiro byo kuvugana exchanginga kuri telefone kuri call. Kamara ndaramubwira ati nyandikira ibaruwa nanjye biformalize nkwe ngusubize. Wemere wimuke kujya saa 12. Mukura ati kabisa icyo tudashaka nuko samedi ihinduka kandi na match yacu igahagarara na event yacu igahagarara. Ariko isaha yahinduka. Mukura yemera ko isaha yahinduka. Nta kibazo. Aho ngaho rero ni ugeze. Nyuma yuko Kamarada abwiye Musoni ati yandika ibaruwa Mukura yarayanditse urayisomye. Yego. Tujye i Remera. Musoni yafashe telefone ahamagara president wa Ferwafa. Amubwira Munyantwari nari maze kumvikana na Kamaradi. Kamarada aramubwira ati nta kibazo. Nako sorry Munyantwari. Amubwira ati niba ruko mubyemeranyijwe ndumva nta kibazo gihari. Ahamagara Rayon Sport ayibwira ati nuko twemeranyijwe. Aravuga ati nta kibazo twe tusakumene ibyo twakina. Ahamagara vice president of Ferwafa. This thing is a true story. Nagari ibintu by'ibihimbano. Unless hagira umuntu wandika nyomoza ibyo turimo turavuga. Turimo turabwira amakuru y'imvaho. So baravuga ati okay niba ruko mubyemeranyijwe vice president abashinzwe competition na president wa Ferwafa na SG wa Rayon Sport. Baravuga ati it's okay. Mukura yongeraho ijambo rivuga ngo mutubabarire mu byemeze bitarenze saa 8 nibyo byatugira akamaro kugira ngo tubwire abantu ko match yemejwe dutangire ducuruze amatike. Amatike yamukura muri system right now. Ukaza nyeri 939 amatike yamukura arahari muri system. Aravuga ati rero twebwe icyo dukeneye iyo saa 8 mutubabarire no mudusubije muduhe go ahead. None twe turonchinga amatike tugira abantu bagura itike hanyuma events zikomeza. Mukura saa 8 yararindira igisubizo. Saa 9 irakibura. Saa 10 irakibura. Saa 11 irakibura. Saa 12 irakibura. Mukura yasubijwe saa 12:22. Yasubijwe iki? Nanjye yemereye izo zose ndazifite. Ayo idusome. Saa 12:22. Za mugitondo se? Oh yazumugoroba. Still yesterday. Greetings from Ferwafa. After various consultations. Hano tugere dusobanura ikintu ku kindi. Hanyuma navuga ngo batanye basuza indamukanyo zivuye kuri Ferwafa. Hanyuma nyuma yo kuganira no kureba ku bitandukanye no kubaza abantu benshi ukora igenzura. Yego kubaza abantu benshi consultation nabajije umuntu mbazana abantu batandukanye. We regret to inform you that the decision to change the day of the Mukura season launch remains intact. So the Super Cup will still not coincide nor conquer with any other official football activity. Hanyuma tubabazwe kuko ngo ngoreshe tubabazwe no kubamenyesha ko icyemezo cyo kuba twahindura kubyo twavuganye bimwe twavuze byuko bari bavuze ko bahindura amasaha akajya saa 12 ariko match kaguma ari tariki ya 10 ihuriranye na Super Coupe. Icyo cyemezo
kitakibaye kubera ko nta gikorwa na kimwe kiri official cy'umupira w'amaguru cyangwa se cyemewe kigomba kubangamira Super Coupe, cyemerewe guhurirana na Super Coupe. We still encourage you to have it conducted on other day of your choice that hampers not the calendar as earlier planned. Hanyuma tukaba tubashishikariza ko mugomba gutekereza mugashaka n'undi munsi utarota tariki ya 10 mwateguraho icyo gikorwa, ariko umunsi mwihitiyemo mwategura icyo gikorwa ariko udahuriranye na kalendari ijyanye n'imikino ya shampiyona twabahaye. We wish you all the very best in the next season. Turabifuriza ibyiza mu mwaka w'imikino ugiye kuza. Respectively, Adolphe Kalisa, General Secretary, Fédération Rwandaise de Football, boîte postale 2022. Iyo ni email yatanzwe na SG Adolphe Kalisa. 12:22 nibwo Mukura yasubijwe ko bitagikunze. 12:22 bo bandikiwe mu masaha ya lunch time. Shimwe kwizigira na mugaragu mwese mufite nangize iyi email bayanditse nyuma y'inama yabereye muri Ferwafa kuva saa 9 z'umugoroba kugera saa 12:22. Abagabo bayobora Ferwafa bari mu nama kuko Mukura byageze saa 9 itangira kuzajya ipushinga kabandikira, mwadusubije kamarade ati ndi kuri tele, mwadusubije turi mu nama kugera saa 12:22. Naho correspondance zarangiriye. Vuga rero tugiye no correspondance irarangiye ibaye saa 12:22. Hakurikiye iki? Ngiye ikintu nshaka kubaza. Nyine maze kumva Mukura uruhande rwayo na Ferwafa uruhande rwayo. Mukura ikosa rya mbere yakoze rya mbere mwavuga ibi buretse gato avuga iryo kosa buretse gato kuko ushobora kuvuga byita ikosa umuntu akakubwira ko atari ikosa ngo we vuga reka tange igitekerezo muri iyi si, sibyo? Mu rwego rw'amategeko nta hantu ibintu navuganye nawe bijyanwa mu nkiko, cyangwa ntabwo wajya kundegera ngo ngiye ngo nakubwiye ibi n'ibi ngo turi babiri. Sure. Oya da rugusa. Oya ndiko. None se uretse Verbal agreement igaragazwa gute se? Erega mu mategeko ariko se ikagaragazwa gute nyine? None se ibintu kamarade yatangaje kuri radio ntago bifatwa nk'ikimenyetso. Icyo ni fact nyine. Iyo ni fact. None se itaragerwa hose. None se icyo nshaka kubwira Mukura gukivuga ngo twabanje kuganira ngo n'umuntu kuri telefone. Verbal agreement ishobora kuri coding ingaruka za verbal agreement za Mukura ni izi ngizi. Oya da. Buretse none se ngo kamarade kamo kubigarama niki kigaragaza yuko mwavuganye nawe Mukura. Ruvuya uratumiza idinga ntagaruka ngo Verbal agreement suko biri bugiye twavuganye kuri telefone company twakoresheje iyo biri ngombwa muri sino igiye kamarade yavuganiye n'abayobozi bo muri Mukura mbere Mukura igaragaza ko hari umukino wa gishuti irimo gutegura Mukura yakabaye yaranditse icyo gihe nibyo birimo gutuma bishyika ku munsi wo gukina uwo mukino bitarasobanura. Urwego rw'igihugu rushinzwe kugenzura imikorere y'inzego zimwe ifite igihugu akamaro rura rwatangaje ko itegeko rishya ry'ibimenyetso riramenyesha itegeko rishya ry'ibimenyetso mu Rwanda rirabyemera cyane. Sobanura Ruvuyanga ngiye bangaba abantu b'abanyamategeko ikintu bita verbal agreement n'amasezerano erega nayo n'amasezerano ariko amasezerano agaragazwa n'iki? Nyine cyo n'abanyamategeko babimbwira ayo masezerano agaragazwa n'iki? Ni kodi irahari iremewe iyo nayemera kodi irahari ndayemera iyo ngiye kodi irahari none se ariko ntabwo wagenda ubwira umuntu navuganye n'umuntu iki wese mwavuganye nyine kodi irahari imwe se ibyo ni bimwe rero none katwirengeza ibyo ngibyo tugaruke ubu ngubu tuvugana. Ferwafa ni ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda, ni rwego rureberera umupira mu Rwanda n'ibikorwa bijyanye nawo muri iki gihugu, sibyo? Mukura ni umunyamuryango, sibyo? So igihari Mukura
turakwizigira tureke kugira ibintu byihangana Mukura niba umunsi udashoboka match ntabwo yishyira ku cyumweru Ferwafa ko itakiza super coupe ku cyumweru Ruvuyanga nta soni Ferwafa ni regulator oya Ruvuyanga 11 z'ukwa munani oya ku cyumweru ni 11 igikorwa kiri ku cyumweru. Ni umunsi mutagatifu nakubwira ni umunsi mutagatifu w'irahira rya perezida wa repubulika ariko nta kintu na kimwe ubwo ku cyumweru ntibishoboka ibyo ntibishoboka umva mubwira oya da ibyo n'ibindi byonyine no kubitekereza ni ikibazo bafite ikibazo ni umunsi mutagatifu ni umunsi udasanzwe ku banyarwanda twese match niba itaba rero ku wa gatandatu nibe ku cyumweru ntabwo yashyirwa ejo nuvuga ngo gendera binguni zose kugira ngo Mukura ikora ibintu byayo na Ferwafa ikora ibintu byayo urumva ukuntu bimeze reka nkwereke Ruvuyanga icyambere cyo urabizi ko stade urayisaba ukavuga n'igihe wishakira stade ntabwo ari ikibazo kuri Mukura uretse nyine bazigiye uretse mbo urabizi ko stade ikenera sound ese muzakina muzakina urukumva Rayon Sport yakwemera kujya ku gatanu Ruvuyanga nuvuga ngo kampani za protokole iza sekirite aba saundi abandi bose ibintu byose mwakoze kontara muvuga ku wa gatandatu ku wa gatanu nabo bafite ibindi bikorwa urukumva iyo ushatse ko bihindura ubona ngo nabo hari ibindi by'abandi bica iyo Rayon Sport nayo wabwiye ruvuga ngo muri plani zayo n'umutoza mu buryo bwo gutegura kuko urabizi ko mu cyumweru 3 badutangiye shampiyona ku wa gatanu aba yapanze ibindi cyane cyane bijyanye n'imyitozo ntabwo aba yapanze match uko urabizi ko iyo uzakina match ku munsi w'ejo uno munsi ku wa kane utangira gukina uvuga uti reka mpaga 11 ejo nzakoresha na resi ya 18 kuzana tariki nta kiri butumane natwe kubaza twivugira uko ibintu bimeze kuzana ku gatanu ntabwo ibyo byakunda iyo nashaka kugeraho ko Ferwafa yashubije Mukura sibyo yibwira yuko bidashoboka Mukura yakoze iki Mukura yakoze muri Mukura yakoze iki cyangwa se igiye gukora iki tujye muri Mukura kuri kigiye gukora katwegire muri ku isaha ya saa moya z'ijoro bamaze kubona ibaruwa saa 12 Nyirigira Yves perezida wa Mukura yahamagaye MD Musoni ahamagara Gatera Edi mushinzwe itangaza communication ya Mukura ahamagara na vice perezida we Jean Paul bahura mu nama perezida wa Mukura aravuga ati rero ndabona ntacyo umuntu agikora muri uyu mupira niba abantu basigaye bakoresha amarangamutima bakanga kugendera ku mategeko bagashaka kuyoza inkoni y'icyuma ntacyo umuntu yaba agikora mu mupira nta gatuza ni igitugu kiri muri ruhago y'u Rwanda so nagira ngo mbabwire ko ngiye kubasigira ikipe yewe mukareka nkego ndigendeye ngewe nyine igihe kareka nkego hano muri Mukura bati rero ati hafi twese waba ukemuye iki kibazo ibintu bya Ferwafa waba ugiye gutera agahinda Ferwafa kwizwi nta muntu utayizi ku makesi nk'aya ngaya ko ejo ari twebwe ejo ari abandi n'abandi waba ukoze iki ati none se tubigire gute abagabo bo muri Mukura bigira inama aravuga ati reka natwe dukore consultations bahamagara inzego zitandukanye zibareberera zibahagarariye abari mu buyobozi bw'amakipe Mukura ku isaha ya saa 3:40 saa 4 Mukura yafashe umwanzuro wo gukomeza gutegura noneho na yasaha bita saa 12 bayivaho Mukura yavuga ngo ntabwo turimo turaburana n'amategeko turimo turaburana na santima z'umuntu umwe cyangwa babiri turimo turarenganywa ku bintu twashoyemo amafaranga arenga miliyoni 15 z'igihombo ntidushobora kwemera kwasima igihombo dufashe umwanzuro ko twebwe dukomeza gutegura Mukura season launch ikaba kwa gatandatu saa 9 ntabwo babikora niba nakubwira ko habaye consultations ntabwo ari icyemezo cyavuye mu buyobozi bwa Mukura banabo bakonsirisa abandi bantu bakonsirisa ndetse utari Ferwafa ntabwo bakimubara baramufata nk'umushinzwe w'abarenganya nizere ko bagiye muri Minisiteri ya Sport hose babajije Mukura
yanditse email nayo yayifite se ibwira Ferwafa nayo ndayifite cyangwa ukundira uyu munsi ufite Iravuga ati- ibimenyetso nibyo bikora. turabamenyesha ko nyuma yo kubona ko umukino wacu twawuteguye mu buryo bwubahirije amategeko, nta tegeko na rimwe twishe, iyo ni mukura ni Mukura yanditse mu mu kinyarwanda. kinyarwanda. Kuba tumaze gushora miliyoni 15 dutegura Mukura season launch, kuba twifashishije jurisprudence mu rwego rw'amategeko ugendera ku kindi kintu cyabaye gisa n'icyo wowe wateguye, kuba umwaka ushize super coupe ya Rayon Sports itsinda APR 3-0 harabaye umukino wa gishuti wa Gasogi United N'Amagaju. Kabera i Huye. Huye ku isaha Super imwe, Coupe iri i Nyamirambo. iyo bayita jurisprudence, hakaba nta tegeko ryigeze rihagarika uwo mukino cyangwa wasohoka irindi tegeko ribibuza. kandi nyuma y'uwo mukino amategeko ataravuguruwe. Kuba SG yatwandikiye, kuba SG twavuganye kuri telefone akatwemerera akadusaba ko twimura umukino tukabyemera mu nyandiko, dufashe umwanzuro ko umukino uzaba ku wa gatandatu saa 9 kuri stade mpuzamahanga ya Huye. Kamarade bwana kamarade wahanganye n'abantu b'initi bitiwe batuye i Huye hariya ngo bavukana ngahe. Uwo ni umwanzuro w'ikipe ya Mukura, zikamwe ayo zitahanye, kama mbaya zikamwe ayo zitahanye. Mukura baravuga ngo Mukura season launch iraba. Mukura season launch, Mukura iravuga ngo niyo twahomba budget ya Fazari, niyo twatagira Fazari turi abantu bakora ko twahombe muri Mukura season launch, match igomba kuba, niyo tutakwinjiza n'igiceri cya 5 match igomba kuba. Mukura yo iragomeza itegure ibintu byose muri protocol uko ari yabiteguye Uko nta kintu na kimwe. nuvuga ngo ikindi kugira ngo bimenye Rayon Sport ibyo yari yasabye Mukura kugira ngo yemere kwitabira, Mukura yamaze gushyira kuri konte amafaranga. none se Rayon Sport irabemerera. Rayon Sport yavuga ngo twarumvikanye twemera Rayon gukina match. Sport ntishobora kuvuga iti niba Ferwafa mutumvikana ntabwo tuzi. Oya umva ruvuyanga Rayon Sport n'umunyamuryango wa Ferwafa, Rayon n'umunyamuryango wa Ferwafa bose bafite ibwirizwa rivuga ngo iyo ukina match ya gishuti uratumenyesha, ntabwo handitse ngo uradusaba. Wumvise icyo Ferwafa ibwira abanyamuryango, uratumenyesha. iyo ari match ya gishuti kandi Mukura yaramenyesheje. urumva nyine urumva icyo bivuze match ya gishuti, icyo abanyamuryango babwirwa itegeko rya Ferwafa riravuga ngo iyo ufite umukino wa gishuti uratumenyesha mbere y'iminsi 5. haracyarimo ariho akantu nyibabaza. Niba Rayon Sport bwemeye ikajya gukina, niba Mukura yafashe umwanzuro y'uko match ikomeza gutegurwa according na Rayon Sport ikavuga iti twebwe nta kibazo dufite turaza dukine, ninde uzasifura umukino? ni ukuvuga ngo urumva ibyo rero ukuntu biba bimeze. Abasifuzi icyo nyine no kugira ngo Mukura yereke Ferwafa ko ntabwo iri uve kuri icyo cyemezo. Match Mukura izaba ihari, Rayon Sport izaba ihari, hazaba banje ibindi birori. Nibigera uwo munsi dide urukumva abo basifuzi koko ukabimana kuko byose wemeye kwishyura izo charges byose n'ibyo bintu. Abantu iyo match ntibi, abantu bakoze warm up match ntibi, icyo Mukura ishaka icyo ishaka iyo match urakutaba kuko wawimanya abo basifuzi. Ariko event yo izaba n'amakipe hari presentation y'abakinnyi izaba yakozwe, abo baciye bakorewe God of Honor, ibi birori byose byabaye. Iyo 90 ntuyibone, ariko iyo event izize kugira gute ize kuza kuba. Ariko icyo bivuze niki twere tubuze kubisubika for better for worse. Ferwafa ibyo twari twumvikanye nibyo tugomba nabo basifuzi ibyo tuzakuza kubaha murabohereza nimutabaza, ariko twe ibirori ntibizigera bihagarara, bigomba kuba. Cyemezo kirakomeye Mukura season launch kwizigira muri kubigira ibintu by'ibiraho.